Oh yes, mati kwa ikazi ya utafunda kirika na uga na uchanga kuna show TV show uruaga chao cha mbara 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 kwa kukwaka mbara mtikudu kwa simojena wa uri mkasa alika kwa mbara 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 kwa subscribe banga kwa show TV show nawe ukurikirana ibiganiro byacu mu buryo busanzwe ariko ukabutara kurangwa ukamenyetso ku muntu kubanza wakore tujye tubana gatano ku kandi ibiganiro byiza ndetse n'amakuru meza abantu bundi acanga ku Nasho TV show kuri ubu ngubu rero ibintu biri kubana urabizi ndetse rwose nakubwiye ko uyu munsi amakuru yiriwe inayigoma birewe bari gutura ariko imyigararambyo ntabwo yari yoroshye habe na gato biri gutangazwa ko rero uyu munsi n'ubundi nyuma y'amatora nguko nakubwiye ngo ndivuze kukugeza amakuru agezweho nawe aho ngaho rwose inyuma urimo urabyiyumvira isasu ryabaye isasu anga igoma ubwo n'ubundi imodoka ya depite ije kuba n'ubundi yaturikira anga igoma mugere n'ubundi yarari gutaha n'ubundi Moise Katumbi nguko nabikubwiye ari guhigwa cyane kubera ko biri kugaragara ko ashobora kuba yatowe mu matora yiriwe uyu munsi ibintu byakomeje kugenda rero biravugwa nabi ndetse n'abayobozi bajya batandukanye biri kwibazwa impamvu ki iyi modoka ibashije guturika ndetse ngakubwira ko anga ku mupaka yasesekara abasirikare b'u Rwanda ndetse buzurana by'umwihariko abasirikare batojwe neza n'ubundi abasirikare bya biri kuvugwa ko batorejwe igakoni abasirikare bahise basesekaranga ku mupaka kugira ngo n'ubundi baze kurinda ikiri buze kuba cyakingira cyose aho cyaba giturutse hose kubera ko ubu ngubu ntago biremezwa neza ikintu giturikije iyi modoka nubwo depite bije kugaragara ko we yari yaciye mu zindi nzira kubera ko n'ubundi we yari abizi ko ari guhirwa n'ubundi na perezida ba mama bafatiye kuri uyu mwanya rero Antoine Tshisekedi niwe rwose muntu n'ubundi bari bari guhigana intebe ndetse akaba nero umuntu umwe ushaka kumwica niko biri kugaragara kuko no mu minsi yashize harabo bashatse kumwicira yari agiye kwiyamamaza ariko nibyaza kubahira ibyo biri kuvugwa ko bije kuvuga ko n'ubundi uyu mugabo bari guhatanira umwanya umwe Tshisekedi ndetse n'ubundi uyoboye imanda yari ishize ndetse biri kuvugwa ko Moise Katumbi afite abantu benshi kusumbya aba Tshisekedi akaba ni nawe mpamvu yashaka kumwica kugira ngo mugiye aramutse anatowe babure uwamusimbura ibintu rero bikomeje kugenda birateza akaduruva yanga igomba kuko nakubwira ko n'ubundi M23 nayo nubwo murabizere yaramaze gutangaza ko mu gihe haramutse habaye ikibazo runaka kishobora kuba yaba iranga igoma mu gihe baba baramutse bashaka gutora batarahereza karagace hari gukekwa ko ashobora kuba ari M23 yaba ibikoze cyangwa se yaba ari igisirikare cya Kongo n'ubundi gishatse guhitana uyu mugabo Moise Katumbi mu gihe yaba ataratorwa ibintu bikomeje gushishikariza abaturage ndetse no mu magambo bivuga ko koko uyu mugabo akunzwe umugabo uri kuvuga ko atunze umugore w'umunyarwanda kazi ndetse kuri ubu ngubu akaba ari we babanye ndetse akaba ari nawe byemezwa ko akunze u Rwanda kuri ubu ngubu rero nakubwira ko abakongomani aribwo bari guha agaciro igihugu cy'u Rwanda kubera ko ubu ngubu bari gusaba bari gutakamba ko bakeneye kuba bataha mu gihugu cy'u Rwanda ndetse ko kwa Kagame ariho heza bari kuvuga n'ubundi mu magambo n'ubundi asanzwe murabizi mu gihe cya vulkano n'ubundi iri kuruka ibyabaye ntabwo bizibagirana kubera ko abakongomani murabizi imvugo bakoreshaga gusa kuri ubu ngubu nakubwira ko ibintu bije kugenda nabi nyine ngubwira ngo bije kugenda nabi wumve ko byagenze nabi anga igoma uyu mugabo n'ubundi biri kuvuga ko ashobora kuba afite abantu gusumbya na perezida bose baje anga muri Kongo kubera ko afite urukundo ndetse n'amafaranga yagiye rwose ahereza abaturage mu kwiyamamaza byo bigatuma n'ubundi aza ku mwanya wa mbere w'abaperezida bashobora kuzabayobora iki gihugu bakunzwe akaba ari nayo mpamvu arashaka kwicwa ndetse na mugenzi we Tshisekedi kugira ngo n'ubundi aze kuba n'ubundi yagirute atatorerwa ino manda ibintu biro bikomeje kugenda birafata urwego rukomeye anga n'ubundi kubyumva ku buryo ningubwira ngo kubyumva biragoye ni ibintu byakomeje kugenda bifata intera ikomeye kubera ko n'ubundi uyu mugabo uri guhirwa n'abatari bake anga mu gihugu cya Kongo ubu ngubu nakubwira ko ashobora kuba afite amajwi menshi kurusha abandi ubungubu rero bumvikana ko n'ubundi ino nambara ikomeje kugenda yateza ibibazo bikomeye cyane by'umwihariko ahantu yitwa ngaha muri Goma ndetse nanga ku mupaka wa Petite Barriere ibintu bikomeje kugenda birakomeza kugenda biraba bibi cyane birumvikana Kagame yari yatangaje mu magambo atuje avuga ko
mu gihe ubwo batarafata ikibazo cyabo ngo bakikemurire ubwabo ko bitazigira bigenda neza anga muri iki gihugu ko nubundi intambara izakomeza ari intambara mu gihe ubwabo batarafata iki kibazo ngo bakikemurire mu buryo bwa gisirikare intambara nago izigera ireka kuba yaba anga muri iki gihugu cya Kongo kiretse ubwabo bafashe iki kibazo bakakiyegereza ndetse bakakigira icyabo kari bwo bishobora kuba byatuma iki gihugu kigira umutekano by'umwihariko biciye muri uno mugabo Katumbi n'ubundi kuvuga ko ashobora kuba yatorerwa ino manda ndetse Kisekedi bakamuta yahuzo intambara rero iri kuba aka kanya nago aramenyekana abari kurasa ese ni bande ese ni M23 cyangwa se ni gisirikare cya Kongo n'ubundi kiri kurasa kugira ngo n'ubundi kirebe ko cyakigararambye ngo kuri nabikubwiye nari mbizi neza ko igihugu cya Kongo nago giterwa iyo agize rwose akantu gato yakaba intambara iravuga ubu ngubu ni ngubwira ngo byakomeye wumve ko byakomeye nago ramenyekana niba ari M23 yaba iri kurasa aya masasu angaha igoma nubwo wabo mu karere ka Rubavu bakomeje kugenda bagira ubwo bukomeye cyane gusa byibuze abagaturiye barimo barareba igoma ibintu biri kuhabera ukuntu bimeze byakomeye yes Kisekedi nubwo yari kuvuga ko ashobora kuzarasa Ikigali yose ndetse yibere angaha ariko arabona ko noneho byamaze kurenga inkombe ndetse bikuvuga ko nashobora gutabara ndetse n'igoma ubwe ari bube ari umuhanga nubwo biri kugaragaza neza ko ari bwo ashobora kubateje ino ntambara kubera ko ari kubona ko mugenzi ashobora kuba yamutsinze mu matora byo bigatuma n'ubundi ino BC ndetse agirute ashaka uburyo kiyayituritsa kugira ngo aze kubona n'ubundi uyu mwanya n'ubundi biri kuvuga ko adashobora kuzongera kubona kubera imiyoborere yagaragaje kwemerera abaturage ibintu nabikore ndetse murabizi ko yabemereye kuba yagirute ya kazabubakira imihanda ikomeye ndetse akabasezeranya n'ibintu bigiye bitandukanye harimo ngo guca ruswa ariko yari yongereye kuba yahirika iyi mitwe yose yiterabwoba n'ubundi iri na muri Kongo ibarirwa muri 250 ndetse ibyo byose kugira ngo abirangize yarabyongereye Moise Katumbi akabasezeranya ko mu gihe aramutse atorewe ino manda ndetse kashobora gukoresha n'amafaranga ariko ibintu bikajya mu buryo ndetse nk'umuperezida ubona ko akunze igihugu cye mugihe Kisekedi we asezeranya abanyarwanda ndetse agasezeranya n'abaturage be ko azarasa ikigali nyamara abaturage bakamubwira none nurasa ikigali kandi intambara yabaye dungira mu gihugu cy'u Rwanda noneho tuzajya he kandi biri kugaragara ko ari twe turi kubateza ikibazo ni ibintu bikomeje kugenda biragaragara nabi ndetse by'umwihariko angaha mu karere k'ibiyaga bigari nakubwira ko rero kugira ngo kuri subscribe anga kunashyo TV utazahema kuguhereza amakuru meza kandi yizewe kuri subscribe cyase sabu bitewe n'ururimi urimo tujye tubana gatanu kandi mu zindi update niyoza amakuru mashya aba yizewe ubundi tujye show cyase mu biganiro bigiye bitandukanye ubundi dukomeze twirire show nakubwira ko mu gihe wamaze gukora subscribe utazakwema kuguhereza amakuru meza kandi yizewe wakoze cyane kubana nanjye naho ngakamenyetso ko umuntu gukoraho rimwe nibaba uri mushyashya nakubwira ko kuri ubu ngubu nyine aracyashaka kishwa amakuru niyemeza ko rwose ibi bintu bije gukorwa n'igisirikare cya FARDC birahita bifatirwaho ko Kisekedi ari ushoje intambara kuri uyu mugabo ndetse Moise Katumbi wakoze cyane kubana natwe nakubwira ko nyine nanone igisirikare cy'u Rwanda kiri tayari ndetse kuba cyahagarika ikintu cyose cyaba gishaka guhungabanya umutekano wakoze cyane ciao ciao.